niba avuga ngo barakubita bababaze tuzokwepa tuba abasirikare n'isasuriza rizukagira gutya rigashaka ese twebwe turabura ubwenge bibiri iravuga ngo nubura ubwenge zoguta ni hazagira umuseviri uza kunkubita ngo nkoreho ambabaze ndamu musaya ariko ntagomba kumvogera niyongera kwepe Padi niki cyatumye umva ugomba kukina nk'umusaza w'umunyamurenge nukuvuga ngo nakubwiye ngo iyi pataro tuwabona ko ari pataro nikwijije ubwana bw'ubusore ntuzi ko buri mu kugira gutya bakama bayifata bakama baja kwa tayeri yo shachuma c'abazungu yampaye inka bakama bayifata tayeri akamba katira hano tuwabona ko iyi pataro inyeneye hindahumeka ariko umwana w'umusore ukuyingiga n'amapataro abiri ari amayiciramwo hano none urumva wowe utawangiza ipantaro wakamba yareze ibiri ukayambara ari imwe ariko bamvura no ndagira gute ntabwo ari abantu 100 Oya ndi tukene n'ibihumbi 100 yo arikana nadagumi yewe uziko ayiko yewe rigayimanga ufurera navuze ngo rigayimanga ufite abantu 100 se urabyumva nk'umusaza yo 100 ganje wega kindabireba mwikanisa ngira gutya nyabizoza kamatambuka muri saro yambaye kino urabona kino gitenge bari mu kwambara turi kumwe mu nzu akama yambara kino gitenge avuye muri dushe amaboko ari hanze igituza kiri hanze imbere ya sebukwe akama chaho akazambwira ngo igerayo tikarabaye rigayimanga A world of stories. Ndakuramukije wowe ufunguye iyi video nkwifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana ni kuri Afrimedia Live nk'ibisanzwe uri kumwe na Director Gabi ngushimira ko ukomeje gukurikirana ibikorwa byacu dukomeza kwizamukira abakunzi ba Afrimedia ibihumbi 100 byacu twageze ibihumbi 101 tugenda tuzamuka keep sharing mukomeze mu sharing mu bisangiza abandi nimba bikunyuze nituganira neza ibintu kumva ibintu ni sawa kugakanda sheho hasi ugakohereza undi muntu nawe yisekere ndizere ko iki kiganiro kitagiye kukorohera gorora imbavu hakiri kare ubundi tuze kumera neza twese padiri muze padiri meze mute Lariso yeshore inka geze ku nkombero mfata inkoni ayi mfite inka yanje yagahogo itomboriza gwaho zayimuha kana kamarume mumihana uzambwirire na merenia fitinka yanje yagahogo itomboriza gwaho zayimuha hasi haya hasi Gasubiramo kandi gayimanga oya wafura we uko abantu dusubiramo ni kubonye subiramo kandi gato usunaririmba nukuri kw'Imana oya nje kuririmbaga n'ivyanje simvuga ngo kuririmbaga ngo naje kubyigira hano ariko kuririmba ni ibintu natangiye kera byaje nkiyereko turirimbira kandi gato iyo untombora ingweho ariko no yonka sindayivuga wamfura ariko turaje tumenye ivyiyonka ndi umusaza w'umurenge Nshuti bakunze Afrimedia twakiriye umusaza w'umunyamurenge hano twakiriye umusaza w'umunyamurenge hangaha atangiye adutungura n'indirimbo nyinshi sinzi ko bimera oya bavura we n'unyanyemerera n'igitaramo nukuvuga ngo twebwe turi hano duserukira umurenge tubona ko twambaye iteni y'igisirikare cy'umurenge nuko abasaza babaga bameze iwacu muhira neza abasaza baragiraga inka bagasuhura cyangwa bakaja kwinjira n'iyinka iyo bashomokaga bambaraga amakoti nkaya ngaya n'amasapu bakwikwiza abandi bigibi umeze ngahe bwira abantu bagukurikiye kwanza banze bamenye ngo padiri muze padiri nindi mugira amahoro umusaza w'umunyamurenge yes mugira amahoro ndabanza gushima
ndabanza gushimira Imana kubera kuko ngeze hano muri Afrimedia mu by'ukuri mukaba mwabonye kuko naje nuhakandagira naya yanje ugane wageze ahantu naravuga ngo naya yanje ariko mwubaho umusaza kwibona muri studio ni gute kinda kubwira ngo nakanyamuneza nari mbaye ngira ngo nzamura amaboko ndirimba kakaririmbo naringize ngo nguruke nkayiriya namantebera iyo mbaye ndirimbo umunyamurenge y'umuco nzana amantebera apana ubu bwana bwagiye buca mu mavire buri mukuririmba zindirimbo z'abazigoreka ngo amafi ngo bamumazi ngo inyenyeri ziba mu ijuru kama mbabara iyi mitsi yaha ngaha kama numva ni kuwo bafata bose nk'abakandagira bwana bw'umunyamurenge bugezaho wafurawe bwo kuvuga ngo umuntu ngo karihakana ngo sindi umunyamurenge ni iki aho kugira ngo aririmbe indirimbo y'umuco kandi turazifite abasaza nabe no kuri YouTube zirahari ngaho turirimbira kandi umva rero ganza mugabo wa mbere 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 nyambozi wacu ziratashe ziguwe neza nyambozi wacu ziratashe ziguwe neza ariko kandi ni ukuri mwa bagabo mwe dukomeje no kubwira n'abantu kuko umunyamurenge yarangwaga ninka ariko twagiye tugira ibibazo ubu ntazo tukigira ariko ntidufite gutinya habe na gato dufite ibyiringiro kuko tugiye gusubira iwacu mu gihugu cya Kongo kandi ziriya nka twagiraga zizo zikuba imara gatatu cyangwa imara gatanu kindahumuriza ubwoko bw'abanyamurenge mbabwira ngo abantu baba bahakana ubwoko nitugera iriya tuzobiryoza urishoa se kurabona ko tugiye kugenda njewe ahubwo ndi no mu kubirota mu nzozi zimbaye mvuga ibintu ndahagazeho ndabikandagiye n'amaguru yaje ndi mu kubirota mu nzozi muze padi wagiraga inka apana kuvuga ngo nagiraga ni ukuvuga ngo umusaza padiri w'umunyamurenge ni ukuvuga ngo kuriya uriya mugabo wo muri Bibiliya ngo nintuza ni Nebukadinezari uramuzi inza mwumva uzi ko uriya mugabo umwe wagiye mu kibira Kagame reba nkunda musaba mfura we Nebukadinezari uramuzi ariko kwa Afrimedia hagiye gushika iganiro kitaraba uriya mugabo yamaze imyaka 7 mu kibira umugore atabizi uzi ngo yaziziki Imana ntiyamutunze urutoki aho ikamubwira ngo Nebukadinezari ngaho uyu ni umwanya wawe baho Nebukadinezari gakabaho yarangiza akagenda gayikubita ku gatuza ngo arakomeye ngo numukire iyi niyo mpamvu narivuzaga padiri ntabwo novuga umutungo wanje ku ifoto njewe padiri ni ukuvuga ngo hano kuri iyi foto iyi foto ntabwo nababwira ngo nari ntunze cyangwa naringize gute ukubera kuko Imana naje noja kuja mu kibira ariko ngo mu muco w'abanyamurenge n'ubundi nka ntiza zivuga umubare mu muco w'abanyamurenge twebwe twagizega n'ibibazo gabi twagiye gatuzi no mu mahanga ubwana butangira kwikanga ahubwo nibyo twari turimo tuganira nyuma ya kamera ariko n'ubundi turabiganira kubera kuko ntabanga rihari ibingibi twatugira gutya twabona ubwana bwiye muri Amerika ubwana bwiye muri Australia bwaragiye buca mu ikosi muri Kenya mu Rwanda Burundi Tanzania baragiye bahangayika bamara kugera giriya tugamaga dusigara turerembuzaga ngo baratwanze ngo nabantu babi kandi nabo iki barashakisha ntako baramera niyo mpamvu mu yandi magambo mbaye mvuga ngo tugomba kubahana tukamenya ngo turi impunzi ese bari hariya bose impunzi abantu ni borohe abari hariya n'abari hano twese turi abanyabibazo ibibazo wambaza ngo dufite nibiki tituri iwacu muze padiri rero twakiriye umusaza w'umunyamurenge cyangwa se kamwita umusore kangaruke mwita umusore umunyamurenge ariko yigira umusaza ndabizi neza ko nimba utari umuzi watangiye kubona ari umusaza koko
aho yayenda kibazo jewe aho mushira ndahemera. ni ukuvuga ngo twakiriye umukomediye padiri ni umukomediye ariko ukina mu shusho y'umusaza w'umunyamurenge reka tube tuganira na padiri ubundi tumenye byinshi kuri padiri we n'ukuri kw'Imana ni sawa ese gafi mwebwe ndimwishimiye kwakira umusaza rwose padi niki cyatumye umva ugomba kukina nk'umusaza w'umunyamurenge sorry gatoya ni kayi kirato nashambaye nabi zarire kano kanyagwa mu kwanga kunjamo waruvuze ni yewe ungana gute je imyaka yanje se ko ari ngiya Yesu ndagira ngo imyaka yanje niyo kuvuga ku ifoto naje iri mu kuntera isoni bazazandika hariya bari mu kwandika ngo ni muri mantere ni mantere ni heye uriya mwana wo kumuramza nimba twibutsa natubwira nikabona mbona yashambaye muri komantere muri komantere nuko bandike muri comment vuga muri comment muri moment njyewe muto ariko iki kiganiro kiragira amapwe nukuri kw'Imana bandike imyaka bawe babona ufite muri moment barayandika batubwira iyo bawe yandike gana ndahengaragara ku ifoto nukuri kw'Imana niko padi ko wazanye ico kirato iki kirato uzi ibintu byambaye hose nayo ngira ikirato canje ca Bukare ninashoherejwe n'umwana wo mu Bwongereza Bukare ni kirato nyine kirekire ni ukuvuga ngo ariko ngira naruhukura ariko nyine namaze gakumenya makuru kuko twavuganye nawe urari nabizi nabanje kukubwira kuko twoganira kuko hari amakuru mfite twosangira n'ubwoko ariko specific abasore nuko gandangije wiwanje nyabizoza arambwira ati hariya kwa Gabi nje wogendaga na Bukare yamampereza ibingibi by'abasore bamba baje kubigura mu gitondo ngo ibi nivyo by'abasore iki yakiguze mu oya ngo nivyo abasirimu nari mbeshe uko yakiguze mu gitondo yamafata ifaranga ndagira ngo ni faranga twari dufite kugukoresha ngo ngende ngo nashomutse kwa Gabi kaza mu gatari ko baye gute ninde wakuruze ariko ga niyo mpamvu nambaye kino kirato ni ariko bambwiye ngo ariko gana rimaze n'iminsi kiza kindwika kiraca Bukare ndavuga ngo naje reka nambare kino mpumeke niko padi niki cyakwensperinze gutangira comedy kugira ngo umve ugomba gutangira kuza muri ibi ngibi nakeneye kugira ngo mparanire ko umwe mu bantu bashobora kugarura umuco w'abanyamurenge watakaye ku mpamvu imwe cyangwa zibiri ku mpamvu ushobora gucisha message muri comedy nambaye kino kirato abantu bakagitindaho cyangwa bagatinda mu mvuga ariko icatumye ntangira bino bintu no kugira ngo mbumwe influencer wo kuba ashobora kugira ibyo nzana by'umuco w'abanyamurenge baye ndeba byabigenda byonenekara tuhere kuri aya mahuzu wambaye n'ubwanze kutubwira imyaka ngo yandike muri moment nagiye kumena amapwe kwa Gabi nubwo wanze kutubwira imyaka ufite ariko nigiki abakobwa gane bari mu kugira gutya Gabi we umwana ga umukobwa ga wese utarashakwa ngo ari muri 20 ngo ari muri 20 abakobwa bagize none bino bintu z'abazungu kuri kw'Imana nuko narimvuze none ukamusanga umuco waratakaye iki gitaramo kiragira imbaraga kubera kuko nta topic cyane turibanda mu muco nimba unyemerera ugasanga ubwana buri hano n'abana b'amasayina bafite ibibazo byo gushakwa batinze gushakwa bakama bagenda shitani kamibosha ngo bari muri 20 kubera kuko ngo umwana w'umukobwa ngo navuga ngo 25 ngo araba waciye inkamabere ariko injewe yanje gasimvuga ngo naje ngo ndi muri 20 wowe ufite ingahe cyo ni kigira ingahe nuko ganyine naje nabaye babakobwa nayisize
padiri se arubatse badi yarubatse ufite urugo mfite urugo Mhm. mu yandi magambo Gabi bino bintu byacu nyine kubera gutinda muri comedy hari igihe tuba dusanga nyine muzamwibesha ko mwashatse mutarashatse oya asa aho ngaho aho twaba tugiye gute ijambo jewe ndi umupapa w'abana babiri ndashatse mfite umudamu umwe n'abana babiri utari nyirabizoza utari nyirabizoza Nyirabizoza n'uwa kangahe? uriya nyirabizoza n'uwo ku ifoto hirya y'iyi foto y'umwana wo ku Muramvya nta nyirabizoza jewe ndi umugabo n'umugore umwe n'abana babiri felicitation asante sana nazangira ngo nturubaka yo ariko nukuri kw'Imana Gabi ukagira ngo ano majambo y'umuco w'abanyamurenge yakura hehe mbaye ndi umwana w'umusivile w'ingaragu kandi ibi ngibi urumva ugomba kubivuga umaze guca ubwenge umaze ngabanza igira ico ubwira ingaragu zidukurikiye hano ya mu yandi magambo ingarama kirambi abana b'abasore b'abanyamurenge ku isi twarababaye tubabazwa nuko mugenda amatanga ugasanga umwana w'umusore w'umunyamurenge aho kugira ngo amenye umuco w'abanyamurenge mwe batangiye kuboha imisatsi wese waramenye Gabi ko dufite abana babosha imisatsi kandi b'abahungu umwana akamagira imisatsi isa n'iya nyina muri derede izo bari gayimana ariko jewe ndi gutekereza kubahonya kavuga ngo tuzozo tubabagira kuri YouTube ni Imana yaduhaye kugira ngo dutange message aho babage ndababaze mwabasore mwe mugende umusore n'umusore umukobwa n'umukobwa n'abakobwa namwe ntabwo isuruware aribwo busirimu ariwo mubi isuruware ni y'abagabo ipataro ni y'abagabo muri Bibiliya ntaho byanditswe ngo umugore umukobwa yambara ipataro ngo ni ibihe bari mu kubyita ibihe ariko iwacu tuzabagaho umusaza w'umunyamurenge uvuga Bibiliya gute ni ukuvuga ngo uvuze umuco mu muco w'abanyamurenge ntayibamo ejo nari mvuze ejo bundi twagiye tunumva n'amakuru hano agenda ashyikikana abagabo b'abakozi b'Imana bamena amavuta niyo mpamvu ndatinya kubivuga umugabo akamavuga ngo umuco ngo ni ijambo ry'Imana ngo ni ibintu bidahuye mushire birarura birajana huriya nubona Gabi unubona ufite umwana udafite umuco menya ngo na Yesu ntiyo mugira umuco ni ariko ufite umuco utaragira Yesu ufite umuco mwomuca ufite umuco udafite Yesu oya ibyo ndibiza bisigana yewe Gabi we ndibiza bitana ni ukuvuga ngo umwana ufite umuco n'umwana warezwe kandi umwana warezwe umubyeyi mwiza rero umwana mu muco akamurera mu ijambo birajana ni gucya ni ukuvuga ngo ijambo ubu ryinjiye mu mico y'abanyamurenge birajana ni gucya kuko umuco w'abanyamurenge nta mukobwa wo kwambara ipataro nta mukobwa wotobora umubiri Imana yamuhaye nk'uyu mubiri Gabi kamafata isindano ngateramo niko padi wanze kuvuga imyaka gakondo agenda nyigarukaho ariko turayigarukaho turayivuga ariko wavuze ngo ufite abana babiri birumvikana kuki wahisemo gukina nk'umusaza gukina wambaye uhitamo iyo sapo kundi nanditseho ngo Jerusalem ni iki kuri wewe Jerusalem ni uriya mujyi ukomeye hariya umwana w'intama yavukiye waje ku isapo gute iki ni ukuvuga ngo nambaye umuco nkambara na Yesu iyi sapo umwami ubona yanditse Jerusalem umwana wa kumuramza akarayireba ni ukuvuga ngo nambaye Yesu nkambara n'umuco w'abanyamurenge mu yandi majambo umuco na Yesu birashorerana niwe wandikishije iryo jambo Jerusalem cyangwa wayiguze byanditse oya nije wayandikishijeho umwana wo kumuramza yaranjanye jana hara mwivire yawe mfite n'umupira nawo wanditseho Jerusalem wanditseho Yesu ariko n'umupira niwe ndi mukubyukana mu gitondo sino utambukana nyine mwibarabara nuko wahisemo gute kugira ngo uzambare iyo sapo wambare iryo koti iyo pataro ico kirato ni ukuvuga ngo nakubwiye ngo iyi pataro
tuwabibona ko ari ipataro nikwijije ubwana bw'ubusore ntuzi ko buri mu kugira gutya bakama bayifata bakama baja kwa tayeri yo shachuma c'abazungu yampaye inka bakama bayifata tayeri akamakatira hano tuwabona ko ipataro inyeneye hindahumeka ariko umwana w'umusore ukuyingiga n'amapataro abiri ari amayiciramwo hano none urumva wowe utawangiza ipantaro wakambaye ari zibiri ukayambara ari imwe ariko bamvura no ndagira gute oya ndavuga ngo ntabwo nangirije urumva umusore we akeneye ngo pataro zibeze we yakeneye ngo yambare zibiri kubera ekonomi yabaye mbi inka zarashize n'abana bamenye ubwenge bwo kwekonomiza amahuzu none se Gabi turavuga ko ari ubukene butuma baca mu ipataro bakazigira nyinshi kandi gano no ni shatani yarateye no kinda kubwira ngo hano no bari mu kwifata bagacira mwaha bamara guca mwaha bakongera bagaca mwaha uno murundi ugose guhera uyu murundi kwa musigara gutyo uno no yazayicara ikazamuka ikagera noneho nabajije umwana umwe ndamubaza ati se wa mwana we mu mutwe harakora neza ufite ubwenge ngo se ngo kubera iki muzehe none ko mbona ipataro wayiciyemo harambwira ngo ibyo ntibindebe ndavuga ngo turashafite akazi ku ifoto kwigisha ubwana bo kumva kandi batakumva tuzoza turakarabye ukunda akarabye kwa Gabi kandi ndanashimye wowe Gabi umaze kugeza abantu 100 urumva ufite ubwana bwinshi bw'ubusore ufite abasaza ufite abagore ariko ubwo bwana bw'ubusore niba ufite ubusore 300 ntabwo tuburamo ubusore 5 bugira amatwi bukumva tudukeneye bwinshi ubusore 5 buhindura inzira ntabwo ari abantu 100 Yowe ndi dukeneye n'ibihumbi 100 yo arikana nadagumi yewe uziko ko yewe rigayimanga ufurere navuze ngo rigayimanga ufite abantu ibihumbi 100 se urabyumva nk'umusaza yo ibihumbi 100 ganjewe kakindabireba mu ikanisa ni mu kureba amakanisa ari mu gufungura kwa mubona ikanisa rifite abantu 50 pasiteri akamararani ibirato ndetse n'abantu yaramusaga agahindura akazaramusa abantu bakomakomeye noneho wowe ufite igihumbi urumva atari umugisha ahubwo mu yandi magambo twishimiye kuba hano Gabi ni karibu hano twishimye cyane n'aba abantu bandike muri moment batubwire twishimye rega Padiri yatubwiye ngo mwandike muri comment ariko ngo ni moment mutubwire moment muri kugirana uko bumva bavuga Padi ni gute ubona komedi yawe yakiriwe twerukire mu kiganiro ubona abanyamurenge n'abandi batandukanye barakiriye komedi yawe nk'umusaza w'umunyamurenge gute ngo yawe uko bayakiriye mu yandi majambo jewe naraje nza ndi umuntu ufite influence mfite umwaka umwe ariko mfite abantu benshi nanje bakeya mu gihe ntangiriye ndashafite 3,000 z'abantu ariko iyo ndeba mu makomantere ibikorwa nkora ama video ndumukinyi wa filime na comedy cyane tureba komantere bazo nababwire chano yawe baje kuyireba bamenye ko wagiye kuri YouTube mugano w'abasore babwire ngo hello guys yewe hello guys yabo kwa Gavi Afrimedia nkuko mubibona hano ndumusaza Padiri nkorera ku kinyamakuru cyitwa Padiri TV ariko kandi ndeka umunota umwe bampaye nari keneye gusaba ubufasha mu banyamurenge bose bo kwisi ndi hano twaje mu kiganiro cy'umuco w'abanyamurenge ntabwo dukurikirwa n'abanyamurenge gusa abanyarwanda n'abarundi n'abanyamasisi n'abaki baruzi ni benshi babwire bose bagende okay nari mvuze ngo abanyamasisi abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda ikirundi gikongomani ndi hano nk'umusaza Padiri w'umunyamurenge natangiye mbaririmbira kindi asaba ubufasha nkababwira ngo mugende mukore subscribe jewe gasimbabwira ngo turakora fundraising
musaza padiri wari ufite ikibuga cy'inka n'ubwo namenya amavuta mugande za subscribe turabakunda cyane nimva munota waje urarangiye reka ngaruke mugende mushigikire padiri ku bikorwa byiwe n'umusaza w'umunyamurenge ariko noneho reka tugaruke nka padiri witwa nde mazina yawe asanzwe atari padiri Mujanama Pacifique yego ngaho vuga mu ijwi ryawe risanzwe uvuga amazina yawe ariko birabikiza nyawe reka nzagaruke mfite ishusho nyine waruvuze niba wenda unyemereye n'abantu bawe bakanyemerera vuga ubusabe nzogaruka nyine bambore nyine wabaye muto nabaye muto yes tiwovuga n'izina ryonyine mu ijwi ryawe risanzwe apana ryo ry'abasaza ni kuvuga ngo uyu mwanya reka tugendane gutya tumeze ariko nyine nimba ntabangamye ariko uzubasha kubisubira mu buzima busanzwe ukareka iryo jwi mu buzima busanzwe ndi njyewe Mujanama Pacifique mba Mujanama nambara Mujanama nkora akazi Mujanama abantu banzi Mujanama ariko kubera kuko YouTube ari ikintu gikomeye nubashe wanyemerera wamfura we nanatangira bino bikorwa bya comedy ntabwo naje gushaka ngo menyekane naje kugira ngo ngire gitoya nokora kugira ngo mfashe abandi mu bwenge buke mfite ariko bikira aho ngaho kugira ngo n'abantu ndabereka kuko n'ubundi ndashaka kumenyekana cyangwa kugira gute naje naripfutse uko natangiye naripfutse wowe kuravuga ngo abantu kibabona ngo isapuni koti nari narambaye bino byaje bya corona nambara gutya ku buryo nageze ngira gutya gusa nkavuga ngo reka kubita ijambo kubita umupanga ugende nyine wubaka abasore b'abanyamurenge ariko singaragare kandi bituvuga ntago ari abanyamurenge gusa abanyamasisi abanyarwanda tugende tugira umuco muri rusange umuco Afrika ndetse n'aha turi mu banyagihugu nabo ndatekereza kuzohindura n'igiswahili mbwira abantu bagira umuco ariko jewe kubera kuko natangiye influence cyane yanje kugira ngo ntange message niyo mpamvu nashatse no kutigaragaza ngo mvuge ngo zoza nambara ngo agasimi naje ganza uzi ko nzanjomoka gabi uzi ko nzanambara isimisi ni siruware gakubita igitoko nkaza incana hari ya mwivire nkababwira nkicara nguko nkababwira ngo ngaho ni mukubiteho amazi na ya mashiraje bazaba mashiraje nkatana bakakubita ya mbere y'amazi nuko ngashomoka ariko hazago naje gucomoka naje kubwira abantu ngo mugwire umuco abanyamurenga baje nkamuze ariko biranakobereye basi ni ukuri kw'Imana abantu babyakiriye gute babyakiriye neza ni feedback zimeze gutuza wakira muri comedy abantu bakubwira ibyo ukora biba bimeze gute ni terebye kubera kuko biragoye cyane jewe nk'imyaka yanje nakubwiye ngo Nebukadinezari yazize kwivuka ahubwo reka dutegereze Afrimedia mugende mwandike muvuge ngo se padiri ni munduke kuko aya majambo mbaye mvuga message irimo Gabi nimba narakiriwe nabi commentaire ndasha bandike muri commentaire batubwire padiri ni musaza padiri ni nekete yaje yari igisubizo cyangwa se yaje yaramenya amavuta yaramenya amapwe nuko comedy yawe rero ivuga iki ubwira abantu gute uba wigisha iki cyane abantu bakundishe kuja kure cano yabaje kuyireba ico mvuga cyane no gukunda umuco biri mu banyamurenge mu banyarwanda mu banyamasisi abantu bumva ururimi tuvuga abarundi umuco wakuranye mu babyeyi niba warakuze wambara ijipo igera mu mirenge uri umukobwa genda uzayigumane niba warakuze na so na nyoko mugakura uza wihwagira n'amazi ukisiga ni kombotora ni kombokombo biriya amavuta y'intuza akomeye uragumwisige nyawe ni muri nyahumura ni muri nyamajana ni muri nyantonesha urabanyantonesha abantu bareke gushakira ubwiza mu mavuta
abantu bareke gushakira ubwiza muri ibi ngibi bari mu kwambara bari mu gukura isiri baza bicarira umuntu akamba munini hasi yaraguze isiri yaraza sigara ashakwa umugabo agahumirwa azayambara iki ndane kubitsindaga imyaka yanjye ndabimenya se biriya bari mu kugura ngo ni intuza isiri abagore bari mu kwambara hano mu matako no bakaba bamwinshi umugore baragira ngo cyazo umureba uko wari umuzi ubugande bagera hano muri Kenya ukabona ese wewe Imana yagutije umubiri hasi ariko by the way Afrimedia hejuru abo kuri Afrimedia ntabwo ari uko bameze abo kuri Afrimedia n'abakirisitu Imana imbabarire ndamahize niba bageze aho twari mu ikanisa yabwiriza aravuga ngo naje kubwiriza ngo hano ngo abantu babagenda joro bari mu kuvuga ngo abantu bararoga ngo abantu ngo bagishari ngo ariko kandi wano mu ikanisa ngo mwebwe ngo muri abakirisitu ngo kindabwira abo hanze none naje kindabwira abo hanze ya Afrimedia kurabwira Afrimedia ndabizi abantu batarakora subscribe n'abavumzi none babwiye abantu ni Afrimedia mwebwe mufite amapwe ndabizi ko nta Afrimedia nta muntu wote umuco ngo abo umukristo wa Afrimedia azokubaga Gabi n'umupanga ndawe ndiyotunga abakristo badasobanutse baya bacu bari ku murongo bameze neza asadi zana bandike muri moment batubwira ndanabaramukije cyane by the way nkunda kuvuga ndamuzi yes niko padi aha wari uvuze utubwiye ku rugendo rwa muri comedy watangiye ryari byaje gute byakiriwe gute ubona bigenda bihindura iki natangiye natangira nyaka video kamwe umuntu wa mbere wamfashe video ni umugabo bita Abudara niwe wa mbere wankubise ku ifoto nabanje kugira ubwo bakazankurura ngo nije ngo ndaze yewe iyi foto uriya mugabo Abudara ntumuzi Gabi Abudara uyu nguyu wantuza ese nindera uriya wiwe ngo ni manza nimba ari mutomanza niwe wankubise ku ifoto bwa mbere indi no guhura nawe mwibarabara nkamuramutsa namubwira ati wamfura yubahwe ndatangira undi wamfashe nawe ifoto wa mbere nawe bari babiri n'umwana bita ngo ni Alex akana kagacuranzi kaza gacuranga ndetse gacuranga no muri Zion Temple hano kwa gacuranga muri Zion Temple bukavuye yo gasigaye gacuranga Gidurayi mu ikanisa rya Gidurayi niho gasigaye gakorera nako niko kankubise umurabyo bwa mbere noneho ndabanza ndituna ariko gano no ngitangira nageze namanikomeza karemera umwana yakubita ifoto kaza numva nkicuya kaza wakanyara ariko ndashimanira n'Imana nimaze kubimenyera kindaza amenyera bino bintu kandi abantu banyakire neza Gabi nukuri ntabanzi ndagira benshi kandi niba banahari batarambwira bambabarira ndasaba imbabazi nk'umusaza bazagume mu bwihisho oya tibihishe bambwire ngo padiri narabajaribye naje mbabwira ati nimba mwarangaye mu mbabarire baje bakakubwira ati twarakugaye padiri rekana n'ibyo uzukina woreka nukuvuga ngo bakambwira ngaho usubira mu bamfura we baraje barakubwira ati padiri ibyo bintu wagiyemwo nuko ntukicumva oya amatwi ukunda gutwi kuza kugira ngarika ngira gutya murambabarira iryo jambo uvuze rirakomeye niyo mpamvu nunamye bakambwira bate nguri hano ntiyumva yo by the way bakakubwira ati warayobye ngaho reka mu yandi magambo niba ari umwanzi ifite wo kumbwira ngo ndeke intego na vision yanje muri influence y'umuco w'abanyamurenge uwo mwagenda w'umwanzi wanje 10 inzomukaraba niba yarana harataravuga ndamukarabye ndagukarabye kuko njewe umuntu ugifite kumbwira ngo reka inzira watangiye erega Gabi by the way umuntu uzakubwira ngo reke igikuguha ukora cyiza nabandi bari aba Afrimedia igikorwa cyiza umuntu uzaza kucitambika uwo nguwo ni sasu umurasa
ni gute umuntu yoba imbogamizi y'ikintu ciza uri gutanga mu gufasha abantu yo kwitanga umugambi uwo muntu ni ukuvuga ngo yamagenda atsindwe mu izina rya Yesu ntaraja mu mabombi kuko ngiga mu mabombi ga ejo ndiyobyuka umuntu wabuganya uwo musengera nuko kandi gakuraga ngo nomusengera amasengesho ameze gute kandi amasengesho yanje ni mabi arakomeye nyabura gabi njewe umuntu akanjari bakambwira ngo izo wagiyemo ngo comedy ngo gukina filme ngo bivemo nari ngiye guhita nkubazana ikibazo gikurikira mwese ni ibihe bibazo wagiye uhuriramwo muri umaze gutangira ni intambara kuko nta kuntu ico kingico kitajemo ngo bakubuze ngo bakubwese urabona ushoboye urabona uzogera kuki bimeze bite ni intambara kandi izo ntambara ndi tayari kuzirwana ni ukuvuga ngo impamvu nambara gutya gisaza ndakenyeye k'umusirikare wambaye tene ubwo nzi icyo gukora ni ukuvuga ngo intambara narazigize simwe si zibiri ariko nyine kubera ubwenge Imana yaduhaye biza bigora kuvuga ngo izo utateguye kuba uzivugira kuri hano hantu kandi abakristo 1000 ntabwo novuga ngo ndama mbabwira ngo canga moto ngo 1 2 3 ariko ndazifite pe ndazifite ndazifite niba babandika no muri ntuza moment ni ukuvuga ngo kubera kuko nzi ikindimo kandi nzaho ngiye una bado ni ukuvuga ngo niyo mpamvu niteguye kuko nogira intambara ariko izo ntambara tuzozigwana kandi gakugwana intambara buriya ko abantu njega nabaye no muri byura narasomye ni karimi kugwana intambara neza no guceceka no guceceka kwamuje muri silence gusa umuntu akagutuka Yesu yaravuze ngo nibakubita ubaha bavuge baruhe goya ye niba apana kuvuga ngo hari ntabara gukubita cyangwa bakubuze ngo gukubite kubera ko ufite abakristo 1000 kuragira ngo wowe kuragira ngo ubuze amazazo ariko n'abandi bantu badukurikiye dutega imisaye kuba kubite gusa ndibapfe gukubita ngo bababaze akubite bukeya nyine umuntu wagambiriye kugukubita sereka kukubabaza oye niba avuga ngo barakubita bababaze tuzokwepa tuba abasirikare n'isasuriza nizukagira gutya bigasha ese twebwe turabura ubwenge bibiri iravuga ngo nubura ubwenge zoguta ni hazagira umuseviri uza kunkubita ngo nkoreho ambabaze nzamu umusaya ariko ntagomba kumvogera niyongera ukwepe ni isasu niriza tukwepe ariko twe kwandavura ngo tugiye kuguma kuvugana n'abasevire ngo uzoza musanga ngo gusa ngo kuraguma kwasama aha mu intambara mwe musubizanye no guceceka guceceka nihe message yo abantu baburanisha barwanisha amagambo basubizanya nuko kurangira kwabo ni vuba umuntu warwana intambara yo kuvuga mu bantu bakristo 1000 ba Free Media ukabuha warwana intambara yo kuvuga waba uri muri famille wubatse n'umugore ukagwana intambara yo kuvuga n'abakavuga waba uri mu ikanisa uri muri korali ukagwana ukaburi kondigiteri undi ari president mukaza mu Rwanda intambara yo kuvuga iyo korali irashira izaya misiba bakamavuga ngo korali ngo yararangiye mu ikanisa konza numva abasaza baca umugani ngo akanwa kihorera karya ntikihorera kavuga ase urumva abantu bataba bafite impamvu yo gusubiza abo bandi bababwiye kutariko no impamvu nari mvuza yo ngayo Gabi niyo na impamvu nari nkubwira ngo nanje no squata isasu ruje ngakwepa ariko kandi nabonye yazana ubukana no tera intambwe ubwo gutera intambwe ga nukuvuga ndaje ukadivansi kama mbaye baduyi rwose bagende batanga amahoro Yesu yazanye amahoro kugira ngo abantu babane mu mahoro aduyi se yotanga amahoro gute kandi gaduyiga ngo ninde Gabi ni jewe kuri wowe cyangwa ni wowe kuri nje nuko ariko kandi titwavuze nje nawe kuko iyo mbaduyi kwa Gabi cyangwa Gabi akaba turavuga mbese ni rafiki yako abaswahili barabivuze neza turabwira abantu benshi ni inshuti yawe niwe aduyi kuko njewe nawe gatwabaye Gabi ariko si inshuti yawe ndarigaruye no wiyita inshuti yawe niwe aduyi wawe nubundi ariko abo bantu ni babi
mugende muhagarare umuntu ubesha umuntu ngo ni inshuti yiwe kandi ashobora kuba yomwica hari ufite ikije kurangiza biriya bintu ni bibi n'ubucafu kurumva wo mukwepa gute kandi akuzi naho uri bukwepere ariko hari ikintu bita ubwenge Imana yatanze ngo wo kwepa ubwenge Imana yatanze Gabi ngo hari umuntu ngo wo biryarya kuri njewe ngo araza gusa ngo umusevire ngo azazambwira ngo 1 2 3 uyaye ayitwa abantu umunsi wa kabiri wa gatatu nzamumenye kandi iyo mumenye ni kwa gucecekaga nyine ni gute uzugira ibitekerezo you creating a comedy zawe turiya dufilm uzukina biza gute ndandika nkutubwira urugendo buke kugira ngo nundi mwana babasore bazu ubwira bagukurikiye hano bashaka gutangira bagifite ubwoba nabo bamenya aho bahera ya iyo nkora comedy cyangwa se filme ugenzi ikoramo kuba nazitegura zikaba zagera ni nka kwa kundi umuntu ategura navuga gute ategura ni mise en place ni iki kwa kundi umuntu ategura ku meza first of all ni ukuvuga ngo mbere yo kugira ngo uzane ibiryo ku meza uranyumva Gabi uzubanza ukamenya ngo igitunguru kiraha kigakatwa inyanya ziraha zigakatwa warangiza ukamenya ngo njyewe noneho hano nagize imvi mukubwira warangiza gukata igitunguru n'inyanya zikaja warangiza ukamenya ngo amavuta araja warangiza ukamenya ngo bya birayi byahaswe biraja warangiza ukamenya ngo amavuta niyajamo mbere y'inyanya amavuta namara kujamo harajamo igitunguru nikimara kujamo hajemo ibirayi byakaswe byarangiza bya birayi nimara kujamo nzangira ikibazo cyo kurondogura nyihangana nta kibazo ari byamara kujamo bya birayi bikazaga ya chips gigasha yamaraga gushuka yizana ku meza abantu bagaturagara abana na muzehe n'umugore bakarya bakagubwa neza ariko bari ibiryo byateguwe ariko dufite ikibazo cy'abana b'abanyamurenga aragenda ngo agiye gutwika mukarazana ngo umuntu ngo karatwika ubucafu ibyo si ibiryo bya YouTube ibiryo bya YouTube birategurwa niho warumbajije ngo se ni gute nkora ibintu byanje kugira ngo mbihe abantu ndabitegura urabitegura buko ndatekereza cyane niyo mpamvu gatugira nibibazo Gabi urabona nkawe uri umuntu twubaha muri industry ukaba n'umuyobozi wa industry Nyamurenge ni ukuvuga ngo byende impamvu bagutoye kuba umuyobozi wa industry Nyamurenge kuba utuyoboye nka president ni ukuvuga ngo twamaze kumenya kuko ibyawe birategurwa turazubasha ariko umwana aravuka ngo agiye kuba umunyamakuru nta kamera nta mashine ngo bamubwiye ngo bigira ifaranga nta faranga yemwe bibamo nabazigira n'abantu bateguye nuko muyandi majambo cyangwa kurabuza abantu ngo ntibaze pari ndabavuze kurya ifaranga yeme ndazo izi ifaranga ziri muri YouTube ariko zigira abateguye umuntu agategura ugafata ibiryo bikaja ku meza nkuko kwa Gaba afite abantu 1000 bya biryo byamara kugera ku meza abantu bakabirya bamara kubirya Gabi yagere mu wiwe nijoro kazabona gusa muri message Nyamerika Australia yewe ibiryo byari biryoshe wazanye umutumirwa mwiza kubera ko wateguye ariko umuntu agiye hariya ngo agiye kuvuga ngo ikanisa ngo agiye kuvuga ngo umugabo ngo karavuga umuntu mwizina kinda buri uko mbivuga ariko murabizi ubucafu buri kuri YouTube bw'abana babahotera yeme ninde wabaruzi YouTube ifite ifaranga nimugende mutegure mubanze uhabwa ico ugiye gukora famiye yawe yakiriye gute ikubona watangiye ivyo bintu utangiye kugira utyo by'umwihariko umugore wawe nabo muvukana bakubona wabaye umusaza gutyo kuko barakureba bakavuga ati ko puri ya Pacifique nikiye kibaza ari mu biki tumaza kwigira umusaza kuri kamera gaza ku ifoto mugani wawe ngaje kwifota ariko muyandi magambo Gabi njewe nta kibazo cy'umuryango narabibabwiye barabizi barabishima gusa urumva iyo gukora igikorwa nk'iki kitamenyera umuco w'Abanyamurenge ntago abantu bose bovuga ngo baramubakuje inyuma kubera ko bitamenyerewe hari abavuga ati ko ibyo bintu wabigiyemo ariko turabihabwa ariko gusa
imbaraga nshora no ku influence kugira ngo bigeraho biba perfect n'abatarabihabwa babihabwe ariko icambere nje ubabikora narabitekereje ndabitegura ibiryo birasha ndabigabura kuri YouTube abantu bakabirya nkabona 2,000 njewe ga niyo nkiyantangira nkabona 1,000 cy'abantu mu munsi cyangwa mu minsi 2 kurumva kuko ivyo biryo biba bihiye cyangwa bidahiye Arsenal igihe ntangiriye kuko ndabizi wenda Gabi wo biryo watetse umunsi umwe ndabizi tugiye kubivuga ariko tuzi rezilita nuko ariko mu yandi magambo wamfura we Gabi abantu bafite gukora bafite yerekwa rya YouTube bafite gukina amakomedi na filime na YouTube na munyamakuru welcome ariko gutegura ni ingenzi abantu dutegure yes ni iki wo dusangiza bese kuvutangiye hari abantu bagiye bako influence bakuha nimba navyita moment nziza zatumye wumva ugomba kubikora abantu bagize bate baguhaye comment nziza nanje nazise moment kubera ko ariko wazita ngo ni moment naje ariko kugira ngo tutakomeza kuyobya abafana bawe ni commentaire ni commentaire ndi mwarare abantu baguhaye compliment nziza bakwereka ivyo wakoze ivyo bintu byabakoze hari ico byabakozeho hari feedback uba warakiriye zakoze ku bantu nahiriye amadolari 100 iyo umuntu uri muri Amerika arangira ngo bwana padiri wagize neza gutangira bino bintu ndi umufana wawe si mwene wacu arabimpa ndabirya ndanezerwa nkagira n'abandi bagiye bakora buryo butoya nkagira n'abandi mfite mu magambo bamwe bari hanze Australia Canada bankamabona mu message gusa ngo courage ngo bwana padiri ngo courage ariko mugende mugaruke mukora ibikorwa ta bintu byo kuvuga ngo kurandika courage uzaje mu ikanisa uja kubwira pastor ngo courage ngo Imana ngo warabyaye ngo waragize gute ngo wavuye mu bitaro ugende n'umutwe tasadaka abantu uri bagende bahabwe gukora pane ibintu by'amagambo amagambo bazasarura iki Bade gaje kandi mumenyeri hano ya Freemedi jewe ganda hanura ndarasa ntabya bindi ndimeze nk'abara bavuga butumwa mu Rwanda ngiye kubavuga ndaje kumena amavuta ngaho rasa uragize rasusoze twumva ni kuvuga ngo jewe ndumupanga ndabaga kandi bitewe nyine n'ukuntu naje nayo bayikaremi n'igikaremi kanga kuvugira izangarukaho nangira igaruka utekereza ko abantu biga cyangwa se bumva ivyo uri gukina ibi bintu bari interesse yabyo yo kumva bashaka kubimenya no komeza babikurikira turebza aho isi igeze bya bindi wari muvuga n'urugero ngo byo gutwika utekereza ko urubyiruko rwa none rukeneye kubona ivyo bintu by'umuco bakomeza bagaruramo urakoze cyane umusaza Gabi no kuvuga ngo industry nkibi ndimo muri carrière yanje zatangiwe na bakanyamukwego ba Nyakinshasa no kuvuga ngo Nyakinshasa nk'umugore specific niwe munyamurenge wa mbere w'umugore wambaye igitambara abo umukecuru atari umukecuru nk'uko padiri ndi umusaza ntari umusaza ndatekereza ko masasu Nyakinshasa yakwebye jewe mbabwira ngo nokwepa gutya iwe no kuvuga ngo ari zose ndagira ngo iwe yabaga muri ambushe ni ukuvuga ngo ibi bintu twebwe tubijemo ahubwo biri amahoro bari ndatekereza ko byari bikomeye wenda byageragaho ubu guca no mu muryango ubwo zuragana na Nyakinshasa ariko Nyakinshasa arahagarara umugabo n'ubu ngubu ameze neza kandi ubu ngubu none afite abafana n'abafana bamubwira ati yewe uri umuntu ukomeye ariko kandi bagira gute bamucaga intege bakanyamukwego batangiye nabo ari abantu babaca intege ariko ubu n'abantu twubashe habe naje navuga ngo ni kirenge impayintera uriya mugabo nawe kanyamukwego nari mpayingira ngo nimba biriya bari mu kuvuga mu kanisa ngo tumutunge ibiganza nawe kanyamukwego uriya mfura y'umurenge nawe mutunze ikiganza tukimutunga ndangije ni ukuvuga ngo bari abagabo bagize intambara Gabi ariko kuri none ahangaha ejo numvishije uriya mugabo ntuza uyuvuye hanze ngo ninde uvuye muri Australia ngo ni
ese ninde bacu ndi mu kwibagirwa ariko niba ari iki cyabaye uriya mugabo ngo ninde racu babaye boyi babaye boyi rero bundi yaje hariya twari hariya nyine Kayore nanje nari najanye n'abandi baba bavuga ngo hari igiterane ngo cy'abantu bari muri industry nanje ndavuga ngo nanje ga nubwo ndi mutoya ndagenda ndashika Papa Boy yaravuga ngo je comedy mpaye nkura nzofata akabando nzosaza n'akabando nkiyambwira abantu ngo ndi comedian ndi cameraman kandi avuga ijambo ryashimishije aravuga ngo n'abana biwe agiye kubatoza comedy Papa Boy umugabo nkuriya w'imfura aravuga ngo n'umugore wiwe bari muri action bari muri message bashobora kwambara ikoti ngiri ikoti ryanye kama ryambara ryerekeye inyuma ariko kindatanga message ni kuvuga ngo ubu dufite message hanyuma muri amugabo ijambo yavuze rikomeye urumva wamfura we Gabi Papa Boy yaravuze ngo ibi bintu twaye dukora ni ibintu bifite umumaro bifite isi umumaro yavuze ijambo nawe waruhari kundabizi waruhari mwari mu bayobozi twebwe twatwicayiriya kundaraza zenyuma nkabasaza nkabapadiri ariko twari duhari nuvuga ngo Papa Boy yaravuze Gabi aravuga ngo afite message z'umugore n'umugabo bari batandukanye burundu ariko ngo message ngo yashize hariya biri ari mu gukina bya comedy ari mu gikona hateka niba umugabo atarateka ngo umugabo nawe yamavuga ati yewe garuka rwe gucikamwo kubera iki message ya Papa Boy nawe nk'umusaza munyamurenge biri urabyemera se biriya byo kuzuburinganire so kuvuga ngo uje gutekera umugore aryamye ku buriri biri umuco wacu ntibyabagaho ariko ino twageze mu nivire wa mugabo wo kuturi mu kagoza basaza hari nivyo dukora tudashaka bakama badukurura ngo ngaho injira mu gihumba bakama gukura ngo genda wicara urye bakama bazana turadutsima urabona turadutsima twigisirimu bari mu kugira tungana gutya bakama bashiraho dutandatu ngo uzodufata ngo kamwe ngushire ngo hanga bakakumanyurira ukamuga njewe naringize ngo nkamutere ariko mwabagore mwe ninde wabaroze ukaba basaza muzi ko ari abavyeyi bagiraga inka igihumbi ariko ukama wicara ngo uri mu mugi ufite sobo ko muri abantu ngo kuramuzaniye akabiye ngo numutsima Gabi uremera ko umuntu w'umugabo agomba kuja gutekera umugore aryamye okay jewe mu myaka yacu kabasaza ibyo ngibyo sinobyemera ariko mu bantu mu myaka yanyu nkaba Pacifique mu myaka yacu nkaba Pacifique twobikora kubera iki ku mpamvu zaho turi kuba tutari iwacu twabikora kandi cyane abari iwacu ariko abari iwacu ntibigomba kubaho kuko mu muco w'umunyamurenge nta mugabo uje mu gikoni ariko kubera kuko turi abaseviye twagiye mu buhungiro twari dufata ingo uragera gutye mugore nakubwira gati navuga ngo nagwandi ku bitaro urananirwa kugenda ngo uviringa gatsima kubite n'udushimbo kubitemo nakunyu wirukanka ku bitaro oye warwaye birumvikana uryamye ngo afite amapepo kandi niba Afrimedia hari abagore bakiryama ngo umugabo aje mu gikoni mwabagore mwe ntitujyewe gasinza mvuga ibintu by'inyandagazi byo kuba novuga naba ariko mwamenye amavuta iyo naho abagabo se message yobaha niyi abagabo no kuvuga ngo abagabo bataye umuco bari kuja mu gikoni abagabo bari kuja mu gikoni nabo ntago njewe no babangamira kuko nabo ntibari wabo Gabi niyo mpamvu waho usanga ubwana bwatoboye amatwi uko hano Nairobi ubwana bwose no kuba umwana ari mu kuva muri Kongo bakamamubwira ati yewe ikizungu carateye niba ushaka gushakwa utobora ugutwe ubwana bukamubwenda butobora n'amahanga turimo akaba atoboye kubera kuko atari umuco w'abanyamurenge ahubwo n'amahanga arimo aba bagabo babaje gucumba abagore baryamye n'amahanga barimo harareba akavuga ati umugore yagwaye ni ndacumba biragenda gute ariko mu yandi magambo Gabi otherwise turinginga ubwoko bwose bw'abanyamurenge abanyamasisi abanyarwanda duharanire gusubira mu gihugu cacu tube mu gihugu cacu
umuco wacu tukomeze nk'uko wari usanzwe kuko ntibigeze utokorwa na rimwe usibye kuko twagiye tuza mu mahanga tukitiranya umuco tukitiranya n'ubusirimu ntabwo umuco ari ugutobora amatwi ntabwo umuco ari ukuvuga ngo urabe ikigenge ngo uzoze uboha imisatsi nyoko aje muri derede ntabwo uje muri derede ubwira imisatsi isa n'iya nyoko muzoza mujana na nyoko muri salo y'abagore hari abagabo bari mu kuja mu masaro y'abagore padi ni gute balansinga kwigana abasaza bakakubona nawe wewe wanyawe njewe ahubwo gabi wowe wanyawe Pacifique na Padiri ubahuza gute mu buzima bwawe bwa buri munsi? Okay, mu buzima bwa buri munsi hano ndi mu kazi ni nayo mpamvu wabona kandi nambaye nkambara imyenda y'umusaza w'umunyamurenge kubera kuko ngora nakitinga nk'umunyamurenge ariko mu buzima busanzwe mba nambaye agasimisi n'agasuruwari gatoya n'ipataro binyegereye nk'umusore nyine iyo byambaye uzugahora n'abasaza bazamenya ko ari wewe yo ukuba mukumbwira naje ngo nikaho mbaye ngenda ngo bagenda bamenya abantu naje nkababwira ngo naye yanje ariko kibarambwira ngo bari ejo nahuye n'umuntu junction yamambwira ngo nigire ngo muri restaurant ngo ngure ngo ico nkashaka yamambwira isahani y'inyama ya 600 wishimiye kubona na Padiri naje ndamubwira ati wamfura we naje ndakuramutsa naramuramukije ndamukanda ndamwumva arambwira ngo yarambonye ngo kwifoto nta bibazo uhura nabyo by'abasaza kuko wenda utabyigana ngo ubikore nkuko abasaza bagombye babikora wenda ngo bakubwire kuza ubikora kutariko ahubwo ngi inshuti mubo mfite muri industry wenda iwanje kwa Padiri TV bankurikirana iyo winjiye muri ntuza muri YouTube studio bakakwereka umubare w'abasaza n'abagore n'abantu bakiri batoya abasaza ni umubare munini babafana afite yes tugana ku musozo yo ngutukinira kantu wakinnye gatuma wumva nawe uravuga atakangaka ndagukoma ndagakoze kabisa ho kwakitinga uro noneho wa musaza w'umunyamurenge wanyawe ukuri ukuri yewe nyabizoza we yo telefone yaje iri yeye rega yimanga yewe nyabizoza we nagiye ariko ntaya telefone yanjera niko wa mwana wo kumuramza nta telefone yanje ubonye none ya telefone igiye hehe yewe nciye mu modoka nari mpangira ngo ndagira ariko naje nyine mu modoka nimbaga bari abandi bayitwaye nukuri yo niyo wayitaye ariko cyangwa nayita yo nuko nyabizoza we yewe nagiye no nagiye iriya ngo ni kwa Gabi nahuye n'ibitangaza umuriro wamawaka nukuri nagiye none nyabizoza we umuco wacu w'abanyamurenge kuwaguma kugenda amatambi nyabizoza ndi mukukubwira ngo ni gute wabona umuco w'abanyamurenge nukuri umuco n'umuco yo none nyabizoza we newe none huko ndanumva nagwaye ubuganga nuko nagwaye ubuganga nyabizoza ndi mukugurumana nkaba numva na nyama ngwara umubiri wose ndi mukugera gucya nkumva ibihimbo amaguru yarandiye yewe namibe na stoma zose none barambwiye ngo n'isukari yarapanze yo ndacu nukuri yego murakoze cyane akapera mwakabonye abo kwa filime nyabizoza ari hehe nuko babwira ngo rero nyabizoza ngurumvaga ni ingaruka hano zozana na nyabizoza uriya niwe mukazana wanje nkunda cyane numukazana yakina ari umukazana ta mugore ugira ariko ndategura iharusi yo muri media umusaza w'umunyamurenge wakina n'umukazana uko ni gute uko dukina ari umukazana wanje ni ukuvuga ngo nyabizoza nisimba mbabwira ngo zo gucumba akamacumba akamaheza sebukwe agatsima kariya kakabiye kamubwira ati waradanganyitswe nagira gutya nyabizoza akamatambuka muri saro yambaye urabona kino gitenge bari mu kwambara turi kumwe mu nzu akama yambara kino gitenge avuye muri dushe amaboko ari hanze igituza kiri hanze imbere ya sebukwe akamacaho akazambwira ngo igerayo tikarabaye rigayimanga ariko cyane
Nyabizoza ni umukazana tuba dukina twigisha abantu uburyo ki abakazana bagomba kubana na basebukwe mu buzima bugoye bwo muri Kenya bw'inzu one bedroom hari uburyo bashobora kubukontorora ubu na wa muco bakawushorera ariko kandi ntiyabeho kugira gute ugufinyirira abasaza baje mu ivire baratesetse ndi mu kubavugira niyo mpamvu naje nahambira ibirato ndavuga mu bavugire musaza akaba yarya mu gitondo akabyuka wenda ntabona n'icayi ariko ngo ntabwira umukazana yazabyuka mu gitondo umukazana akazamureba ikijisho kandi ashonje kandi ari wiwe ni ukuvuga ngo rero abakazana nimugende mworohe mubane n'abasobukwe mubane n'abagabo neza mubane n'abaramukazi banyu neza kuko muri bimwe by'indangagaciro by'umunyamurenge biri mu kintu bita imibanire nabonye hari akandi kantu wakinnye ngira ni mu bukwe bwa Kanyamukwengo sinzi mwari kumwe na Nyakinshasa nyine na Nyakinshasa kameze gatako gako yo jewe none mu gusohora amavideo buri munsi wari wanezerewe nanezerewe mwe muririmba yo kana kamarume mumihana uzambwirire na merenia ese bamwana no kumuranzo hano biremewe ko umuntu yohaguruka ariko nikabimpemo n'umwanya wagiye mfitinka yanje yagahogo itomborizaho nzayimuha hasi haya yewe harashya hasi haya reka ndahumbi nukuvuga ngo Afrimedia hejuru mu ndirimbo ziwacu z'umuco w'abanyamurenge turagushimiye cyane Padiri abakunzi ba Afrimedia live mugende mushigikire Padiri TV murebe ibikorwa byiwe n'ubundi nawe mumuzamure mumukomeze tumusendekeze nukuri kw'Imana Padiri ijambo ryawe rya nyuma kugira ngo dusoze ikiganiro cacu wifuriza abakunzi ba Afrimedia kitu kidogo ijambo rya nyuma Afrimedia ntimugaheme gukurikirana ibiganiro bya Afrimedia muri abakirisitu mugomba guhora mubikurikiranye kuko ari ibiganiro byiza kandi nivyo ababwiye Afrimedia Gabi ababishoboye ku mutima mwiza mugende no kwa Padiri TV mudukandireho tuzamurane amahoro urakoze cyane ndagushimiye cyane nshimira abari badukurikiye mwese abakurikiye Afrimedia live ni kuri Afrimedia n'ubundi muri kumwe na Director Gabi reka dusoze ikiganiro cyacu tugisoreze hano bizacu nakagaruka niko tubabwira umunsi ku munsi ibindi byinshi byiza biri inyuma Imana ibarinde kandi ikomeze kubagenera ibibakwiye